Bayobozi mu nzego nkuru z'igihugu cyacu banyacyubahiro mwese muteraniye hano abahagarariye ibihugu byabo imiryango mpuzamahanga hano mu gihugu cyacu nagira ngo mbanze mbasuhuze mwaramutse mwiriwe muraho kandi nshimire abayobozi bashya bamaze kutugezaho indahiro hari Olivier Nduhungirehe Yusuf Murangwa Konsoro w'Imana Mutesi Rusagara Olivier Kabera Aimabure Habyaremye Angelique Habyarimana Major General Ephraim Rurangwa Brigadier General John Nkurikiye ntabwo nshidikanya ko muzakomeza gukorera igihugu cyacu kandi cyanyu uko bikwiye muhagarariye inzego zitandukanye nubwo ariko byumvikana inshingano mufite nkuru ni ukurengera inyungu z'Abanyarwanda bose nta kurobanura iyi ni inshingano igaragara nk'aho cyangwa yumvikana nk'aho yoroshye ariko mu by'ukuri iyo bigeze mu bikorwa niho bigaragarira ko biba bitoroshye ariko abantu bagomba kuzuza neza inshingano zibirimo kuyobora habamo gutanga urugero ndetse abandi bakurikiza uhereye ku buyobora ariko n'abandi muri rusange cyane cyane abakiri bato bo bakura bate baba bareba iki bumva bati imikorere uko ikwiye kuba imeze kandi muri izo nshingano habamo gufata ibyemezo mukwiye gufata ibyemezo kandi bihwitse bizima kuko bishoboka umuyobozi utagira ahafata ibyemezo aba yujuje bikeya mu nshingano abafite ibyo ndetse byashoboka kuzuza inshingano z'ibintu wumva z'ibintu ukwiriye kuba ukora bikwiriye gukorwa vuba bitagombye gutegereza kuko ntabwo byakumvikana keretse hari igituma ugomba gutegereza ubucyo nacyo abantu barakimenya ntabwo byaba ko abayobozi gukora imirimo yabo bahora bibutswa buri gihe kwibutswa ndetse bikaba nk'aho abayobozi bumva ko hari abashinzwe kubibutsa gukora ibyo bakwiye kuba bakora ntabwo ukwiriye kuba
gutegereza kwibutswa gukora ibyo ushinzwe ariko biraba kenshi igishoboka kiba gikwiye gukorwa mu cyumweru bikagomba kuba ibyumweru bibiri cyangwa ukwezi cyangwa ibirenga wanabaza ntawe ushobora kukubwira icyabiteye gusa agasaba imbabazi akavuga ko agiye kubikora abenshi nkunda kubabwira ni byiza kusabye imbabazi kandi kugiye kubikora ibyo n'ubundi ni inshingano ariko si byo mbambaza ibyo umuntu ababaza ni ukuvuga ngo igihe se cyatakaye habaye iki nicyo gikwiriye igisubizo igihe cyatakaye ibyashobokaga kuki utabikoze kandi ariyo nshingano niyo mpamvu rero rimwe na rimwe ibintu bituzuzwa uko bikwiye kuri benshi henshi ndibwira ko uyu nawe ari umwanya wo kwibutsa ikindi abayobozi ntabwo bageraho ikuzo bageraho kwitekereza gusa ibyo ni ibintu bizima bisanzwe umuntu kwitekerezaho niho bihera abanza kwitekerezaho ariko ntabwo ari aho bigarukira tekereza inshingano tekereza impamvu ufite izo nshingano ubu ni ugukorera abandi mu gihugu batari muri uwo mwanya kuko umwanya umwe ugibwamo n'umuntu umwe ntabwo wagirwamo n'abantu bose abandi bose rero baba baguhanze amaso bategereje icyo ubagezaho naho ibindi byo kwiremeza byo kubona ko ari wowe ndetse bikavamo kuba utashobora kuvugana n'undi ngo mwuzuzanye kubera ko buri wese afite uruhare agomba kugira ibyo uwo muco nibura ko ukwiriye gucika burundu bitari ukugabanuka gusa ukwiriye gucika kuko biratudindiza ndetse bigasa nk'aho muri twe hari abishimiye aho turi mu rwego rwo gutera imbere uhora utegereje abakugirira imbabazi abakugoboka byabaye akamenyero nzi ko mu myaka tumaranye twese hano nk'imyaka 30 ishize byari bikwiye kuba byumvikana ukundi yari bikwiye kuba byumvikana ko n'ugutera inkunga agutera inkunga ufite aho wigejeje ntabwo ugutera inkunga ariwe uza akagukorera buri kintu cyose ese kuki njyewe nibaza impamvu wakorerwa ibyo ukeneye n'abandi bantu ni iki mubisobanura mute mubuze iki ko
mwese muri hano nzi ko abenshi mwemera Imana ubu mu byo mwemera muzi ko hari ibice by'isi byaremwe ukundi bihabwa ibyangombwa byose Imana ibagezeho mwebwe bigira ibyibahisha ntiyabibahaye mwagiye mubyibaza igihe cyose muri mu byo mukora ufitiye uburenganzira mujyamo buri munsi mujye mubikoresha kwibaza iyo Mana mwambaza musenga buri munsi igihe cyose mubibwira ko icyo yakwimye ari iki yabimye iki mwebwe nk'abanyarwanda ya guha ubwenge ikaguha abenshi ubuzima bwiza ikabaha buri kintu cyose ikabaha n'igihugu nubwo cyagiye kigira ibibazo ariko cyiza hanyuma mukajyaho mwe mukaba abantu biyima biyima kugera ku byo buri munsi muvuga kandi mushaka kugeraho gute mwaba muri bantu kimwebwe bigenda gute iyo bigezeho rero niho nta muntu umwe kamara ye mu mwanya w'ubuyobozi ntabwo ari we wireba gusa uriho kubera impamvu kandi hashoboraga kujya n'undi uwo ari we wese Abanyarwanda ni benshi njya wibaza aho uri ko hashoboraga kujya n'undi bitume rero gukoresha ibyo ufite ibyo ushoboye gukora ibintu bizima bigera ku nyungu z'abandi bose hanyuma nagira ngo nsoreze ku gushimira abadepite gusesa inteko ntabwo bivuze kubagaya ni igihe tugezemo cy'intera yindi cy'ibindi bishya tugomba kujyamo ubwo ngira ngo abenshi muzagaruka niba atari mwese ariko uyu munsi byari byo kubashimira no kubabwira ngo naho ubutaha murakoze